sheri ibyo nakubwiraga byari byo yewe sheri umva karakantu rakambwe numva nibyo numva ndanezerewe sheri iyo turi kumwe mba numva inyanja zose ari izanjye urimo satani wiki kagirimo ufite zingahe se ahubwo sheri nukuri mfite nk'inyanja eshanu sinzi ikibaragasa kindi dore ko naheruka no koga kirangije gize ngwiki umuntu ufite inyanja zingahe amara iminsi ngatoze ntabwo siruka koga ryari maze nk'icyumweru cyose ntoga ariko mva maze igihe kinini ko mana isi nijoro maze icyumweru cyose nanzi ko ndi kumwe n'umusirimu none nsanze ntawe usirimu bwawe uri umusirimu udasiramuye sheri nawe uzanye ibintu byo kunsebya oya ntabwo ari kugusebya pe ni ukuri ndi kuvuga ahubwo tureke gukina mu rwanda kandi dukomeze asundi we wagisaza ubwo uri ku ngongo uri mu biki reba uri kumwe n'umwana muto ureba ukuntu ngana ubundi no mukobwa ari uramuzi ariko ubundi wowe warwana ubundi wowe urangonga uragitorosi cyangwa uri imodoka muri uyu muhanda sheri kudakubita imbwa byorera imisega kanga ubitire twikomereza muze ye nakwasa rero wakigabo utayamfata nk'aba abana batazi gukubita ariko se mugabo we kwambwiye ko ubundi wavuye mu gisirikare ukubitwe n'akantu kangana gutya sheri reka nze nkwereke genga kubite ngiye mpite nanakamenita buretse nze nkwereke Kigabo ngende chef de quartier utazongera kumenyera n'abakobwa b'ikaritsiye uzongera ugaruka none uzakubita nkuteruye ariko muko bundi we vipi zawo aha ndabona bigize kabutura siki wowe urifata ukajyana na kira gisaza kingana kuri urabona imyaka yawe ihwanye nacyo akomeje kujya kubita abantu bose muhuriye mu muhanda ahubwo niba hamwe nze bakubita inyozi tote kubera ko ngiye urezi ko ndanagukunda urero ngiye kigiye kuzajya gikurikiraho mwonana n'umuhungu mukubita mwonana n'undi mukubita urabona kira gisaza ngo kirakugira mbashaka no kukuhoberera tuzasubira ngiye nawe apfuye uhute wagafifi ngo nanjye nandi kumwe n'umugabo iyi ni imyanda kanyijugunye rero sherere kawubwiye namaze gusinyana mu mutima wanjye nkubwira ngo ntago uzegera nkutererana uri mwiza uri wa mbere uri byose kuri ngewe ariko mana utabeshye se kuko buri ngeze nkubwira akazi nkora ngende umukwi ku mutsima ndebaho ndi wa mbere mu kwarika uri amafaranga y'ukwezi bazampemba nayawe nzahita nyakwihera kubera urukundo ngiye ngukunda si byose genda kwemera cyane iyo ugeze aho ngaho turumvikana neza do umusatsi wanjye warashaje inzara zarashaje mva inkweto mva noneho na mama ararwaye wumve ko no mu nzu benda kunsohora ahubwo uzambabare nta natanu kuyeho uzi n'ibindi tuzana agashahara kanjye kare ejo ninjye nawe urumva nyicimara kuyafata nitangira gute itanyazana nyabara mitanyaguhereza mu mufuko ukayabika mpayinga ndakwishe wowe iri ngakara nakibona ndaje nkukubide umva ko wigize mu turisi uyu munsi urabihurwa Jesus is Lord. Jesus is Lord. urimo satani ntabwo ari gusa hamwe shawa kigabo nze nkukubite none umva ko mwigize ba rutirese uwo ni umugore wanjye none ndaje nkukubite ndagutera ndagukubita nkuteruye wa kigabo ariko mana y'isi nijoro we ako nkayo wambwa we y'umuhungu bundi ngenda wombaze wenziranye he na wagira ngo uri musaza wanjye gusa wagafifi we ariko se mugabo uri kumbaza iki koko tutazaranye gukuramura iki wambabariye koko cyangwa nkigendera cyangwa kigendera wambabariye nitumire kumbaza uretse nkigendera kuneza amahamwe ahubwo ndaje nkukubite inyonzi toza wa kigabo amahamwe cyangwa uratari hano we wa kigabo we nakubwiye ngo iki nakubwiye ngo iki oya subiramo nakubwiye ngo iki oya genda nakubwiye ngo iki ubutanu we zakubita utageraho wagafifi rekura mwere wahereka rukubita ubundi kangenda gutubundi kigize nga simukadi muri telefone gusa uzongera ugenda inyuma
nzagukata uwo mutwe nzawo. Ako baby mfite ubwoba. Niki kiri kugutera ubwoba? Baby wowe araga ngukirwa kangera. Kanesha umutwe ahantu hose ngiye. N'ubu ngubu uretse nikakubona uraza kubana karadusanga tuba turi. Uri gutera ubwoba nde? Agenda na grenade zingahe? Yitwaza bato y'Uburusiya zingahe? Mbwira. Baby mfite ubwoba ariko nyine se ahubwo se wajya ngo karanafata. Baby uramutse ukamusore. Umva naguha byose ushaka. Umva ko Jesus! Ndaje iki gicucu nze ngikubite cyafunze nguni na sheri wanjye. Ndaje. Narakubwiye muko narakubwiye buri gahungu nzajya ngusangana nako nzajya nkakubita ngakubite nkanoze. Ubu se babonaga bona kubisa rero uko bari bandushije imbaraga nzajya mbakubita guhera mu gitondo kugeza nimugoroba. Undi se yunguye we ni umuzisi unjombye umfashira. Jesus! Nta cyifuzo cyane waba ufite cyo gusezera umubyeyi wawe. Yamaye nka data. Nshobora kuba narakinishije bese none ariko nyinishisha fandi uyu waranyishe none ubu birarangiye. Jesus! Witukuriye kuyireba, witukuriye. Ariko abafande nabo wagira ngo namuhe bagira. Ubu se ari kumva ndi umuntu cyangwa ndi imodoka yakandagiye. Ariko se fande nta nimuhugira. Umva se muko nako sheri na mayinite ufite ngo nize ngiye ngitezera ku babyeyi banje. yego sha kuno waranzengereje n'abahungu benshi wagiye ukubita ubahora ubusa ngamayinite amanite se ngiye mbonye mu mwaje ujya kunyataka wari witwaje ibihe byihebe nibyo muri Kongo cyangwa ni n'abarusi wembese Abantu urukumvuna apana reka mvuna ahubwo muvunu wa mugongo ahubwo bikazongera no guhagarara hitamo ikihano ngiye kuguha ari ukugukona no kukuvuna umugongo urahitamo iki? Okay afana igereka nkubwire nigi inzara cyangwa nkubita akanyafu n'ibibando bakubitaga abandi ahubwo se anze nshaka umuhini oya baby nta muhini nkeneye nawe kugira ngo mvune umugongo ntabwo bisaba ngo mbone umuhini akaguru konyine karahagije ndaje nzi nguhe nyoko rwose nakoze si iryo busa afana wagize akubita nk'imbogo mbega ukumukubitwa n'inkuba ukunangize cyangwa abanzongera gukubita